bitarenze mu mwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo itatu na rimwe wa gihugu cya koreya y'amajyaruguru Uwiteka kwibasiye akubanguriyeho ukuboko agiye kukurimbura agusenye akugabije umwami w'ikasikasi umwami w'ikasi kasi azagutera aturutse mu majyaruguru no mu majyepfo azagutera aturutse impande enye y'igihugu cya koreya y'amajyaruguru azakugota rwose azakurimbura akanda zasiga igihugu cyawe ari umusaka umwami w'ikasi dore araguteye aguteranye n'amagare n'amafarashi n’inkuge, asandaye mu gihugu cyawe intwaro zawe wiratanaga dore azijyanye ari imbuhe igihugu cyawe wajyaga wiratawuwe kimu jene un ni perezida wakoreye y’Amajyaruguru wajyaga ubuza abaturage gusenga imana yaremye isi nijoro ya Aburahamu na isaka na yakobo wajyaga ubuza abaturage bawe kwizera yesu kirisitu ukabuza bibiriya kwinjira mu gihugu cyawe ariko Uwiteka arakwibasiye kubwo ibyaha byawe byazamutse bikagera mu ijuru wajyaga wibwira yuko ari mwe mugira imana gusa yuko imana ya isi imana ya isaka imana aya yakubayimana na aya danielimana yaburahamwe ngo itazakandagira mu gihugu cyawe ubuza bibiri zera kwinjira mu gihugu cyawe ariko Uwiteka akuramburiyeho ukuboko izo ntwaro zawe wiratana umwami witwa ziboha azazizirika azazijyana zikure mu gihugu cyawe kandi wowe kimu jene uwuni perezida wo w'amajyaruguru Imana akuramburiyeho ukuboko nawe uzakurwa mu gihugu cyawe uzajyana urimbo he igihugu cyawe kizigabizwa n'abanyamahanga akanda ubwami bwawe abanyamahanga nibo bazabuyobora nibo bazashyiraho ubuyobozi bagashyiraho n'amategeko kuko wagomeye witeka ukica inzira karengane ugatera isa ubwoba ugakanga ibihugu bigukikije ukarasa za niyukereya ukanga ibihugu bigukikije ubibuze amahoro ubibuze kuryama no gusinzira wigize igitangaza we wekoreye y'Amajyaruguru wigize igitangaza wumva akusu sumbye imana urazamuka ugera mu bicu ukanga abaturanyi bagukikije ukanga ibihugu bigukikije ukanga n'isi muri rusange wibwira yukuuri igitangaza wiyita imana ariko witeka kubanguriyeho ukuboko igihugu cyawe bazakigota bitarenze mu mwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo itatu na rimwe mbere y'umwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo itatu na rimwe uwiteka avuze yuko igihugu cyawe abanyamahanga bazakigabiza abatuye isi yose bazakurakarira bazagutera rwose igihugu cyawe bazagisandaramo kandi igihugu cyawe bazakinyaga n'izo ntwari werekana mu mujyi nazo bazazinyaga zizigabizwa abanyamahanga ubutegetsi bwawe buzakurwaho hajyeho ubutegetsi bw'abanyamahanga kuko wagomeye uwiteka ukabuza ijambo ry'imana kwinjira muri icyo gihugu cyawe ukabuza amahoro isi ukabuza abaturanyi bawo amahoro ukigira imana ukigira ukomeye ugakanga isi y'uko uzayiteraho ibitwaro bya kirimbuzi ugakanga isi kuza irimbuzi bitwaro bya kirimbuzi ariko ibyo bitwaro bya kirimbuzi wiratana bizagupfira ubusa niwibwire y'uko ufite ni ukiriya niwibwire y'uko ufite ibitwaro bya kirimbuzi byambukiranya imipaka niwibwire y'uko ufite intwaro zikomeye witeka avuze ko izo ntwaro zawe bazazigota bakazijyana ari imbohe izo ntwaro zawe zizagabizwa abanyamahanga kandi nawe bazagukura ku butegetsi abanyamahanga akaba ari bo bimika ubutegetsi bwabo kuko umwami w'ikasi kaso ariwe uzakwiterera akaguterana n'amagare n'amafarashi akakugota rwose akakurimbura ubutegetsi bwakawukuraho bitarenze mu mwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo itatu na rimwe mbere y'umwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo itatu na rimwe nabonye umwami w'ikasi azana n'ingabo nyinshi cyane akagota kure y'amajyaruguru akayigota rwose akayijyanaho iminyago intwaro za kirimbuzi zose akazisahura umwami w'ikasi kasi niwe uzabikora Amena.